Genda kubwiza ukuri ko noneho nkurikije na rate ya divorce hari nakavuyo nakajagari kari bizagira biba makwe yibivuga mu mbe nari cyangwa bavuga bati no man wowe bona bira bintu bigikwiye kuba ubukwe ariko ntekereza ko impamvu wa mugani bazi umunyarwanda akazi mbona kubitanuka mbona ari kugusaba igihinde man cyangwa inayije fo ukabona niza shaka cyane none nyine kubera ko umuntu kugira ngo ahesho wa muntu uri kwishura nyine ndabyumva ariko nanone tuba tugomba kufa the choice live choice live kuri wa gatano ikaze nanone mu rugo bro nakoze cyane na mahoro n'ubuzima akaririmbo kabaye kanini so went very big man went viral barabimbye Refresh, Kavis. This guy is blessed. Akunda kugira ukuntu yikorera yitize gurica gurica ndi kuza ku premiering hano ariko aku guess warayumva gukumvira atandukanye. But I was like, okay, ko social murada hari se nayo ngo pushinge buri abizorohara. Yeah. Byarakoroheye kwisunika indirimbo cyane byanyu ndavuga ngo indirimbo nziza iri ijyana. Nago byari byoroshye sinabimenya wenda kuko ata atigeze muri icyo gihe abone umwanya wo kubikoraho ariko ntekereza ko nago byari byoroshye ariko ikintu kiza kiragenda nago bituma izindi ndirimbo zagenda usohora ubundi uzayitegereza ko zijyana Oya nashyizemo ingufu zitari na nkeya narabikurikiranye nawe wemera ko promosiyo ari ikintu kinini ukora ku ndirimbo utabyemera waba ukorera umuziki ese abanyarwanda ko ribo bavuze ngo akeza karigura kandi nawe ukaburiwe kigura kageze ku isoko ariko uki ukora urayituzanira tu tukayereka abanyarwanda and then ukicara crossing intoki ubundi ugatuza ukareba uko bigenda urabikurikirana no gupushinga niyo ndirimbo yigeze gutwara amafaranga menshi as far as promotion is concerned ntago narabara selavi iri muzantwa amafaranga menshi yagwesheje amafaranga menshi yo ndabigukundira uzamakwe n'ubu ngubu bisunitse ubukwe bavuga ubukwe nta makwe bavuga niko bavuga ariko njyewe mvuga oya niko bavuga niko byiza erega ntago ukeneye abantu benshi kugira ngo ukore move ya danje bro mese ntihari ibintu byagiye bihindurwa mu kinyarwanda oya ni ubukwe nyine uwo muntu wabivuze nuko icyo gihe yabyemeranyijweho n'abari bahari oya birumvikana mu bwinshi ntago bavuga ngita amata okay ibintu uri kuvuga nibyo ibintu uri kuvuga nibyo eh nibyo ntago dupfubuka koko bwara natunarimo amakwe Amakwe na yabo ariko nge natuma babo babu. Mese na bintu bishya tuzana. Nibavuga bavuga rata. Na bintu bishya tuzana n'ubikinyarwanda nago aho ikono basigaye bacyandika. Gucemba. Sinumvishe mu ndirimbo zose zavuye hanga ari gucemba cemba ari byo byibereyemo gusa. Aho ikono basigaye bacyandika. Hari umwana uzavuka kera ziko hawa yari ikinyarwanda. No uyu. Mese so ikono ya mpana byandika kuri title. How are you? Ni sawa babwira ibyoroshye bakabisokoza uko byo. We babisokoza uko byo. Kuko twe twavutse ijambo selfie ntaribaho. Kandi ubu muri dictionary iri selfie. Eh ntaryabagaho. Okay. Ntabwo byemeza. Selfie ubwayo ntiyabagaho. Muri dictionary y'icyongereza. Okay. Wewe na selfie ntiyabagaho. Nta byabagaho na selfie of course ntiyabagaho. Wa muga ni ibintu abantu bagiye byagiye bi introduced nyuma bitagiraga inyito. Babyongeramo. Babyongeramo ariko bavuga ko biri bihugu bigira inteko z'ururimi bagenda bashaka amagambo buri munsi ngenda kubwiza ukuri ko noneho nkurikije na rate ya divorce hari nakavuyo nakajagari kari bizagira biba makwe yibivuga mu mbe nari cyangwa bavuga bati no man wowe bona bira bintu bigikwiye kuba ubukwe ariko ntekereza ko impamvu Mama babisa makwe wenda. Utanze ama divorce. Biba makwe. Ni ndeba kajagari kaba karimo bro. Ariko ntago nyirako. Ubukwe bubera ntago ubukwe bubera aho. Zikaba ari nyinshi se. Ntago ubukwe bubera aho bari gutandukana bubera aho. Ibintu biraho byiciraho bidafite agakiri mutsa bahuye batandukanye zo bonye yeba. Ubukwe ntago bubera aho bari gutandukana bubera aho bari kwiyu abari kubana. Ariko iri ndirimbo yarimo kuvuga ngo zayadukata cake. None ureka tugakata gakeke rero.
Yabri fresh. Happy birthday to you. DJ Mu, DJ Mu. Deka ya mwana muririmbire Peter Van amibyo bintu uririmba ibyo bintu nawe. Deka ya mwana na Ivan Imano baririmbire. Eh, kwizera bishaje. Icyere hari ya yama. Muririmbire. Eh. Zamuse ndabibaza mukanje. Barumva se sha abwibaze ko Brenda buze n'umuntu no ngumufasha tuzaya tugira gute dukataga cake ariko hari no kukamwa DJ mu akagatereka hari imbere ye nta kibazo abwibazenera kanu kukata minyutu ndo nikorera oya uziko baba hisa bikora gahisa kajya kubyuma ariko naza gashiro kabiri ya byuma eh cyakoze aho ngaho uvuze ukuri yarabyitwararika indirimbo zo ngaho mu muririmbire mwoka byana mu DJ wacu yavutse. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. DJ ugira umunsi mwiza. Kitariki wavutseho ugira umunsi mwiza isabukuru nziza ntabwo tugiye kubaza imyaka cyakoze DJ Mu nagende yicare yenda wicare ariko yampa wowe na Ivan nawe mujye mwicara mwumve umushaka gukoresha nk'umuntu interview urumva mwibarize nk'utubazo none nk'abantu nk'aba DJ nk'aba badakina imiziki yanyu muri club mu wakuze agize imyaka ingahe agize imyaka ingahe itatu oya aya yatarantutse wa muhungu I'm going to go to the house. Taraza wenda muri ibintu byo kudija kikakubera imbogamizi no mu kazi ka kudija kikongera kikigarura nanone gisa nka kwa kundi mu miziki niki wende ibyo ukunda nibitarimo byakubase nyine hari nk'ibyo byarabase umuntu abikunda cyane ibyo birumvise cyangwa cyabarimo eh ni ngombwa bitaringa byinshi kikatuma utagera kure se buriya nikira I'm going to go to the house. Uracyagendera mu Kigali mu myaka 30 oya wambwiye nyine wambwiye ibyo ngomba kureka nyine ibintu biraho ngaho nyine bidafite gahunda ibyo byo rwose natangiye no kubireka ibigaro watangiye kubireka okay ni sawa cyane kabisa katwibarukire ku ndirimbo ya Ivo si byaba ari fresh oya ndose mani twagaruka tutavuze kuri promotion yaba ngo muri club atajya akora nk'umu DJ wavutse reka mumaze icyo kibazo cyo cyegereye cyo ngicyo mu yabyibagiwe ese urana ku mama kabisa happy birthday first of all thank you so much. Vutse neza. Vuke hagati y'impano. Vutse hit izasohotse. Urazimusohokeraho. Iya yitwa gute inshyashya. Umuhigi. Umuhigi. Ubwo ari umuhigi na si byanjye. Yaba irimo kuvuga neza ibyawe ni. Umuhigi byanze bikunda. Umuhigi. Uracyahiga. Eh, arafite ikibazo ashaka kukubaza ibyo. Ngiye ngira ikibazo cy'amatsiko wenda na nahobaza. Mwerekanye baze specialement. Wavutse. Eh, wavutse. No kuvuga ngo mu kazi kanyu ka buri munsi mugira choice
y'imiziki ma muri bukene mu ma club na hehe mwebwe ku bwanyu wenda werekanye kubaza special ubugomba gukina imiziki yose bite na vibe ihari nibyo abantu bashaka wowe kugiti cyawe kunde iye Jean y'umuziki ataravuga ngo Isaac ibyo kinyi akazi Asi kwa jezo ukafuka gachi? Ego njine na... Yuri hano kuri gusaku? Na jemre interview. Ego, ok. Sari kufuga humu stari. Achira na marine tuwe wako. Achira wana marine tuwe wako. Tamuni chao. Ok, sawa. Chao. Aha, sobo. Welcome to the show, DJ Mo. Thank you so much. What's up, brother? How's your life going? Hundi sawa chane. Yeah, alright. Yeah, hundi hunda afro. Afrobeat irankorera byatari. Afrobeat irankorera byatari. Kurenza n'ibindi byose nyine. Ariko ntago nkunda nyine iyo bigeze mu kazi. Nta kintu nkunda. Ahubwo nyine nkunda vibe abantu bafite. Oya ndi kuvuga ibyo wambaje nafu. Ariko muri iyo ngezeye ndi gucurangira abantu. Aba DJ babashinja kudakina imiziki myinshi yo mu Rwanda. Abantu ntibakikunda nk'uko mwabireklamaga kera cyangwa basigaye bayikunda nimwe mwayanze. Umuntu uzi playlist yanjye kabisa. DJ Mu iyo nageze aho yacurangira ibintu byose arazicuranga. Uhuye n'umu DJ udakina indirimbo nyinshi z'inyarwanda wagerageza kumwumva cyangwa wamublaminga. Biterwa. Biterwa. Kuko nabonye nyine hari abantu kabisa n'ubu ngubu bagifite imyumvire. Inyarwanda se bira n'ibiki. Ariko ntabwo ari benshi. Ubundi bari ku kigero cyo hasi. Ariko nyine hari ahantu ugera ukabona ko kabisa ugeze muri ambironoma y'abantu bashya nyine ba. Bagifite iyo myumvire rero bitewe n'uwo muntu ahantu ari kuko rega ntago ubu ngubu uzacunge urabizi ugenda mu majoro ntago buri wikendi hari indirimbo y'inyarwanda iri kuri cyane iri kumva ya indi buri muntu wese acaka azavuga ati nese umusa ntaka kari ibintu buri wikendi bihari imwe ariko oya ni urugero ni nari kuvuga ngo wikendi ihari oya ni ukuvuga urugero nari nguhaye none se niba tuvuge uri gucuranga ahantu ntago ukina indirimbo z'inyarwanda aza nkubwira yenda shaka umuhigi sibyo ukamati biracyacyasinze iva n'imana n'umuntu undi akaza undi wa gatatu tuvuga ati nyamara ibintu ndi gukina n'amarangamutima y'abantu nyine bikaguforosa kuba ushobora gukina n'iyo ndirimbo njye nigeze kubibaza umu DJ mugenzi wanjye ambwira yuko ahantu akunze gukorera ikibimutera cyangwa na places nyinshi ziri riti mu Rwanda abantu basohoka atari abanyarwanda mbese sana sana babandi banagura abagura ushobora gusanga ari umunyamahanga umwe urimo kugurira nka table yose cyangwa n'undi uri kugura w'umunyarwanda ugasanga iyo culture yo gusohoka n'icyo abimukundishije ntago abikura hano ugasanga n'ubundi akenshi Kigali haza rimwe na rimwe abari Dubai abari Nigeria abari Uganda cyangwa niho akura vibes cyane hakurira cyane hakura amafaranga ugasanga ibyo bintu by'influencing abantu benshi bari around ndetse bigatuma usanga ngo n'abakiri bo mu Rwanda ntibasohoka ngo n'abasohoka ntibazi guspendinga n'abayobozi bo mu Rwanda ngo ntibemere gusohoka bituma umuziki nyarwanda kuba wacuruza mu kabari bigoranye ya ku yindi side ariko nabyo ndabyumva kuko nk'urugero uzacunge akanamaze kubona ku bantu nyine batari abanyarwanda bro bakunda indirimbo zabo kuri evu utakumva iyo umuntu nyine ari wo mu kindi gihugu urumva nyine ari umuntu wari wo mu kindi gihugu ariko ari abanyarwanda kandi bakaba bafite n'umuco wo kugura ku buryo amafaranga bari guspendinga muri ako kabari indirimbo yagusaba yose wayishyiramo ariko ngira ngo aho ngaho nonyeka ko atari ikibazo uzima kunekereza kuri spendinze ariko nyine hari n'uzi wa kare bikoze gisa pita nekereza kugira ngo atari ikibazo kuko nk'iyo ugiye nko muri Egypt n'urugero cyangwa mu bindi bihugu by'abarabu nubwo ngo ugomba ku experience nga culture yabo kugira ngo uzajye uvuga ngo narindi mu misi uzimpamvu utabe influencing se impamvu utabe influencing nk'umunyamafaranga nuko redibo audience igura irahari irabahagije mu gihe twebwe dukeneye abanyamahanga kugira ngo club zacu ziseringe nese babu ntago nange kubwira ngo ntago pita ntago nanone nawe biriye na kagantu k'umuhanuzi wawe oya nawe bihuri ako se hari umuco mbona ako kantu waruvuze babu uzi ako kantu waruvuze nk'umukobwa w'umunyarwanda akaza gusaba indirimbo y'igihinde kuko bosi wa mugani basi umunyarwanda akazi murakubita ukabona ari kugusaba igihinde manje cyangwa inayije fo ukabona niza shaka cyane none nyine
kubera ko umuntu eh kugira ngo aheshe wa muntu uri kwishyura nyine ndabyumva ariko nanone tuba tugomba kuvanga minimize iki wacu kugira ngo umuntu atahane nakantu kiwacu baranabikora ariko baranabikora eh ariko ugasanga nyine rate kandi ikintu nshimira umuziki nyarwanda tugeze kuri sound ibyo byabaye ibindi umuziki nyarwanda ufite sound nziza ntago ari ikintu wakina muri club ngo uvuge gusakuriza umuntu mu matwi so aba DJ rero nabo bakwiye gushyiramo imbaraga nkuko itangaza makuru ryo mu Rwanda naryo urabona ukuntu ryasobanukiye gukina imiziki yacu cyane so ahubwo ngiye nkiri nasaba abakire bo mu Rwanda mureke kuduteza abantu kabisa cyakoze mugende mutubari mu spending n'ahandi hantu nigaragaze mutwubahishe musaba indirimbo mushaka kandi zo n'ikindi cyazo twebwe ngumunyarwanda w'umunyamujyi ukize ngo nagasaba indirimbo y'inyarwanda ariko ntari uzise cyo gihari reka aho twe duhere ku muhigi wasohotse Ivanimana yasohoye indirimbo yitwa umuhigi twikundisha abantu none bazajya bajya mu kabari bayisabe giri kintu ivugaho twitanye umuhigi ni indirimbo ifite itandukanye na jo y'indirimbo nayisanzwe nkora na R&B hip hop ikaba ifite sije y'ubuzima busanzwe umuhigi ni umusharitsi cyangwa umuntu uhigira ubuzima tu hariya sha nayo yitwa Ivanimpano no kuri social media hose ni Ivanimpano hose okay very nice Fresh Sun so happy birthday one more time DJ Mu wakoze cyane ya mano wakoze cyane Ivanimpano blessings Babu na Brenda ati twafatanyije the stress live na akagaruka umuhigi ibaryohe turiye keke DJ kudab Babu